A broken heart is like broken trust. You can get all back together. Still lives with broken pieces. Still lives with no pain. I loved you without a second thought. All I got was pain. I loved you with all the shattered pieces. All I got was pain. Now I'm A broken heart is like broken trust. You can get all back. Ibintu biri gucamo ni byinshi. Ese ubundi reka mbaze nkubaze, kariya gakobwa ko namenye ko kaje hano, baganiriye iki? Sha, kariya gakobwa rero njye nabuze ukuntu mbyumva. Reka nyine mbikubwire. No. Nabuze ukuntu mbyumva, ariko ikintu cyatumye Linda nkunda, arumva nyine nariyoberanyije kandi njya mufasha no gusenga. Yagize nyine ndakana keza kitonda. Umukobwa ntazongere kuza ngo hagire ikintu kigucika utacyumva. Sha, cya gihe ahantu bari bari ntabwo nari kubona ukuntu ndi bubyumve. Se kukiza gihugu? Bishe motije kandi ashobora kuba ari Linda. None uragira Uraca he? Ubu urumva adusanganya hano, yakumva ari ibintu biri amahoro. Njye nyine Shaka ngiye aho kwiryamira, mugume hano. Ibi biryamye byo kumamagara mukanze. Usinzira wambeshye ngo winjira vuba ngo. Ibishuko bikanga bikagukorora. Nagomba ntagize ko nkunde njyenyine, ariko iminsi ikanga ikagukura. Umutima umenetse urimo urukundo, wihanganira byose. Now I'm fighting depression. Umenya gute ko wonjeze? Nari ndi gutunganyamo hano, mbona nyine uraje. Get the best of me. Now I'm fighting depression. Can't let it get the best of me. Nagomba ntagize ko nkunde njyenyine, ariko Bwiza ari hehe? Ntabwo yari yazana n'ubu. Eme? Avuye muri dushe, ubanza arimo aritunganya niba atari kwisiga. Jya neza kambi zanjye zo twari izi ngizi. Umutima umenetse. Aya masogisi yo ntabwo nyatwara. Oya, njya mbibwire Eme ari ako muri dushe azamubwire. Get the best of me. Now I'm fighting depression. Eme, bimeze bite? Si wowe sinahindura imyenda? Umva, nanjye koga nyine kugira ngo abone ko nandi mu kwitegura. Si wowe muri ino minota? Nanjye kwitegura bitese. Fresh. Ufite ubwoba? Ahubwo se Innocent ari hehe? Umva, yagiye ubanza. Yasohotse. Yanarize gate. Buriya gushaka kuba yamucunga, umva se yambwiye ko nshaka, amina ambwiye ko gushaka, ariko nyuma nta kintu yaketse tu. Nta kintu yaketse. Nta kintu yaketse. Nizere ko nta kintu agiye kumbaza ku bijyanye na gusa nta kibazo. Oya, maybe ko ashaka kubona nyagenda yakuza nawe tugenda kubera ko yarakunumye utacyumva cyane nawe. Eme, iyo ni imvura iri kugwa? Igiye gutuma turyama kare nza. Sawa. Wambwiye ngo uri koga, ndabona uri kugiye. Naho nuko nashaka kuba asa neza ni naho. Kandi koko nyine bagiye gukora umuntu ushaka kuba tuntu turasa neza, noneho ndabona bashyizemo n'amasaro meza. Umva dufunze neza, mvuze tukajya kufungira dutangiye koroha, siwumva? Shandaza kubikora. Umeze ute se? Cyameze neza. Nta kibazo, ariko ukuntu umeze ugiye hanze. Ni izina ry'Imana, ntaho nuko nashaka kuba nikesheje nyine. Urabona ukuntu hano hajya haza abashyitsi nyine. Sha nanjye rero bya bintu by'akazi nagiyemo wambwiye nyine ngo bazampamagara, ngo ndategereje. Sha nta kibazo, byakomeye bazaguhamagara ntibazaca. Sha ndategereje rero, nta kantu kuzaniye. Gusa simbizi niba uzifite, ubwo nyine unazifite ntansebye. Oya, kandebe nk'iki iPhone. Wow, sha merci, nazo mfite. Gusa urankoreye, hari igihe bijya bingora ndi kumva nka viyeni cyangwa nshaka kuryama ndi kumva indirimbo, ko najya nsinzira nyine ndi kumva nta ndirimbo ndi kumva zikambangamiye. Umva urakoze cyane pe, ndayikunze. Umva shari, nyine uri umwana mwiza pe. Yego, nka sister nyuma agomba kwitosa kugira ngo abasore bazaze babiguhereza. Oya, ntabwo ari byo. Ntabwo mba nshaka ko abasore babiguhereza. None ni gute watekereje kuyingurira? Tubigishe Sha gukora. Wumve ko ejo bundi nakubonye ni cya gihe twari turi kureba filime, mbona nyine uri kumva veni iri gusakuza n'icyari nawe n'abantu, mbona urabangamiwe, kandi urabizi ko nanjye ziriya zanjye nizo nkoresha. Ndavuye sinzi ukuntu nizo ndi kugenda njya mu maduka mbona ndazibonye nyine, ndavuga reka nzikugurire. Sha merci, ni ukuri ndishimye pe. Maze nta kibazo, ntabwo ari ngombwa kunshimira. Umva sha, ni ukuri umeze ntabwo umeze nk'ukuntu abantu bajya bakuvuga. Abantu bajya bamvuga? Ko bigutunguye? Ni bande se bamvuga? Oya, ntabo nyine, subize se mu buzima umuntu ntabwo agira abantu umuntu ntabwo akundwa n'abantu bose, sibyo? Wenda ntabwo bishobora kuba like ntabwo wabuze abantu bashobora kuba batakuvuga neza, hari n'abakuvuga nabi. Sha se ko ariyo se Gusa nyine ngewe dutuyemo. ukuntu umeze ndumva nta uko ndi kugenda mbibona muri iyi minsi ntabwo ariko nabikeka. Uri umuntu mwiza cyane kandi Imana ishimwe ko yamuje. Sha maze nta mpamvu nyine, muri iyi si niko ibintu biba bimeze, nkanjye akadepresiyo mfite n'ingeso ukageraho nyine. I know how it feels. Rero mba ngomba kuba hafi n'umuntu wabiciyemo, mba ngomba kuba hafi nkakwereka ko nyine ubuzima burakomeza, kandi nkakwereka nyine ko hari icyizere. Birumvikana, urakoze cyane pe, ndagushimiye. Ntabwo nabivuga ngo ubyumve, ariko nyine mu mutima buriya biba byandenze. Wagira ngo ni nka boyfriend wabaye nshimwe. Oya, hari igihe biba birenze maya na boyfriend, uzi noneho boyfriend kugira ngo akugure earphones. Sha none se ugira boyfriend umeze gutyo w'ubufu utakugurira ikintu? Sha hari igihe nyine umuntu ahura nawe Ese utaguha ubundi n'ikintu uramufite? kimwe. Ariko Emi, nta n'ikintu uri kumbwira. Ari ibyo bya boyfriend tubyihorere, tuzabiganiraho ubutaha. Sha ahubwo usibye ko muri arakonje, ntabwo uri kuba imbeho? Njye ntabwo nkonje, keretse wowe njya mbona wagira ngo sinzi ibyawe. Zaba, Zaba! Oui. Nzanye umupira, imvura iri kugenda yiyongera. Sha ahubwo se Imana yanjye, igihe uri kugenda unungura ni ukuri pe, igihe twabanye si mba nibaza abantu bakugirira nabi ikintu bashaka kuguhora. Bangirira nabi abaye se? Ibyo ngibyo ari ubwa mbere. Uzaramuka utushije hakagira umuntu n'umwe umenya ko utari umunyabibazo nk'uko ngiye kubivuga. Umva, nushaka umbwire ndare nkwishyuye, urarara amafaranga Oya, yawe nta ujya unywera akazi neza, ariko hazagira umuntu n'umwe ukuvumbura. Ntabwo ari ngombwa. Zanakwica, njyewe ntabwo warya amafaranga yanjye ku busa. Se wambwiye ngo ufite wagize depression kubera Nta kindi. Nta kindi. Kubera nyine sinzi barabana ko nyine ufite depression watewe like nyine iyi story wanteraga nkigera hano, niyo mpamvu nari nkubaje abantu baba bashaka kuguhemukira ikintu baba bari kuguhora. Sha ibyo ngibyo se ni ibintu bisanzwe nyine mu buzima yo, ariko nkumve ngo umeze neza nk'agashuti kanjye kitwa Ari nako nyine kakavuga ngo nimba hari ikintu mba nkeneye kubona, mba nkeneye kubona wishimye, ntabwo mba nshaka ikintu kikubabaza, wumve nyine ngo mumeze kimwe. We ibaze ko hari igihe najya narota akaza akambwira ngo byagenze mwasha ariko. Nimba ari urukundo nkunda rutuma utekereza ibintu bitari byo, sha nyine ariko mwari mwahura? Oya, ndumva ashaka kumenya gusa. Hari umunsi umwe ngeze kunca ndi muri salo aje kureba. Eh, ariko ntabwo mwaganiriye? Ntabwo twaganiriye. Ni akana keza cyane. Kanze mubaze nimba ari iwabo, numve nimba yaza akandeba, kuko n'ubundi ntabwo nshaka bijya abwira ataje kundeba. Ubundi se muyumva araca hehe? Hariya pfa kumwumva mukenera, ariko nshaka Ndahiro. akazi ari biteze amakuru. Ese noneho ntabwo urankumbura ra? Uri mu rugo se? Ubwo waje nkakubwira nari natinze, mbabara basi uze nkubwire. Ndabizi nyine imvura iri kugwa, ariko ntabwo aho ngaho mwabura umutaka, cyane niyo wanazi kunyagira se uze kureba inshuti yawe. Sawa, mbese nakubwiye kereka ntumubwiye ko mushaka. Yo, ndumva ari umwana mwiza. Shari, reka nkubwize ukuri pe, nanjye ndashaka kuzakureba umwana mwiza ku buryo ukuntu ubona ari uzajya umbona nyine mbega bikikuba, kandi ndabisezeranye. Nyashanga igihe ikibazo se ko baba bazi kuba nka murumuna wanjye nariya nawe mu kanya nyine naza. Shanga umwana mwiza, arasetsa, ni akazanga. Sha nyine nawe uraza kubibona, nta mutima mubi kigirira nyine, tuntu kukabona nyine kari aho kiwe Yo, kameze kuriya tu. Ndumva nshaka kumureba gusa nyine wumve ngo nanjye nzakora umwana mwiza kurusha nyine ari. Uravuze ngo mugiye gutangira amarushanwa rero. Ariko nta mpamvu yo kurushanwa, gusa nyine tuzisanga byaje. Icyangombwa ni umutima mwiza, cyangwa se nyine kukubera inshuti nziza, kuko urabona umuntu nkawe nta muntu wakwifuza kugutererana nyine tu. Yagora iki? Sha nyine, ese aho amanti wawe se ubundi muracyavugana? Njyewe mu aunty ntabwo tuvugana, tuvugana nyine n'uriya mukuru wa mama, niwe umbwira uko tubigenza. So n'ejo bundi nyine dufite gahunda yo kuzongera kubonana, nkamenya aho bigeze. Sha, ubwo muvugana nta kibazo nyine, ngomba nzi ngo nyine ngo nawe arahangayitse nawe. Oya, ko ndi ahantu ntuje, nta kibazo, narabimubwiye. Zaba, genda urebe kuri gate nimba bafunguye, ariya agiye kuza. Oya, ntabwo akinze, nasize hakinguye. Sha, kaba kari aho gato nyine, shari sante neza neza. Ariko iyo sante buriya nta bintu na sitora ngira nicyo mugenda. Nyine ari kukubwira nyine kari innocente. Agahita mbihindura muri iyo sante. Kari innocente. Nagomba ntagize ko nkunde njyenyine, ariko iminsi ikanga. Shonje amasaro yawe nayakunda. Sawa. Sawa. Unari kuba. Ariko reba n'ahantu uje ukaba witwaje kurusha ikigaragara, wambeshye ntawe. Yesu, ni ukuri nanjye mu rugo. Uri ahubwo mu rugo? Nuko wenda nari guteganya ko nahita nguruka n'ahandi. Ako Ukaba uje none Windeba ndabona gutyo. ntakureba gutyo se. Ushobora kureba umuntu akagira isoni, ariko azi urukundo mukunda, mvuye mu rugo n'imvura inyagira. Ari reka turaziranye, urukundo nkunda se rutumye wiruka ngufata ishakoshi, ahubwo uvuga ngo ngufatiranye wari uzamutse wenda ugiye wanga ko nkatira. Ni ukuri nanjye mu rugo. Ugiye he se? Nje hano. Kandi ufite bag, ntabwo waza hano ufite bag. Ya nyine ndi kuvuga ngo ndi guteganya ahantu. Abasore bo muri iki gihe azagutera inda. Ego wanda. Umva, uyu nguyu yitwa MC se muziranye? Ubwo tuzanye ngo turetse cya gihe nyine nza kureba. Namusanze yicaye hano muri salo. Uyu bamwita Aime, mbanza namukubwiye ko hari umushyitsi wigeze kuza hano iki. Iyi rero ni ya nzanga yanjye twariya none. Ntabwo wabimenya. Nishimiye kubona. Ni ukuri nanjye ndakwishimiye. Inshuti yarinda ukuntu isi iza mu mvura. Mfasha rero nyine twe turi kuganiraho, Eme nyine yari kumbwira uburyo ngakunda nyine ari kuntera imitoma ufuhe. Ndamubwira ati: "Sha nyine umeze nk'umushuti wanjye witwa Ariya." Nyine nawe nubwo ari akantu nyine k'akazana akana keza. Kandi kubwira ikintu nyine abantu bakubona tu. Abantu bose baravuze ko ari baba yabo. Ahita ngo afite inshuti ye ya hafi nyine, umuntu ujya umugira inama, uba uhari. Ariya ajya ansengera, akaza. Arasenga? Ajya ndotorera inzozi, nkabwira: "Sha noneho narose ibyawe gutya." Ego, urabeshya, ari urasenga? Mbabarira. Urerekwa? Yego. Sha ni byiza, ni ukuri pe, tuzasenga byarose. Tuzatangira kuza. Uzashaka umusore. Usa. Dore uba wiriwe hano nta n'ikindi uri gukora. Wakora amasengesho? Sha Mwiriwe ntabwo iminsi nk'ibiri. Oya, ntabwo nakora iminsi 2 n'umunsi umwe, ntabwo byaterwa n'amasaha N'ubundi se kataryama ngo ni umumoto? Reba, ntabasha kurya ngo ageze ku munsi. Ndabyibuha. Nabwo yarya akaryaga imboga, ngo nta kintu kizima. Kuva hano ni muri Afurika, jya ugenda uza n'ibondo. Sha. Ucece. Cyakora Hafi aho. Ndishimye ko muye n'umuntu usenga, ndabishaka muri iyi minsi, maze iminsi nasenga. Ubundi se ni Niba werekwa, ndashaka ko uzansengera nyine ukambonera ibintu wenda biri inyuma Njye ntabwo y'ibyo. nabibona, Imana itabikweretse ntabwo wabibona. Si ushobora kundeba gutya ukamenya ko nsenga? Ntabwo nawe ubwo ndi kubyemera, ahubwo Linda yanjye. Linda we wamureba gutya ukamenya ko asenga? Linda yasenga, iyo tugiye kuryama arasengera. Kuryama nta muntu utayasenga. Eme. Araha. Eme, tugera mu buriri, telefone aho hafi, ugahita usinzira. Ese nakora Utamwibukije. iki? Yawe ubwo no kurya upfa kwirira gutyo. Sha, hari impamvu nyine twaguhamagaye, turabishaka. Okay, Linda, urabizi ni inshuti yawe cyane, nanjye rero najemo mu nshuti zanjye. So Linda, urabona ubuzima abayemo, nifuzaga nyine kumuba hafi cyane cyane ko ari umwana mwiza nyine nk'uko ubizi. Ibaze ibintu ajya ankorera se, sha mubaze. Gusa nyine wabikora nk'utuntu dutoya, kandi ariko kuri njyewe ari ibintu binini. Ibaze ko yanzaniye AirPods zigura, tubaze, si nk'100,000? Ni 100,000. Sha se ntari kuri amafaranga yo kuzigura no mu nshuti zanjye ntawe. Ahubwo aba yagize ibintu intambara. Uwo ni Linda, uko niko Linda ameze. Njyewe biba sinzi wenda niba nawe yabigukoreye. So rero dukurikije umutima mwiza agira, njye umva nifuje kumubera mbega imfura, kandi nawe bizamurenga. Shaka gusa nyine nawe nshaka ko nyine nawe uzafasha kuzajya nyine nawe ukomeza ukatuba hafi, kuko numvise yaragize n'ibibazo yatewe n'umugabo we. So rero ni birebire, hari nifuzaga ko uzajya uza nyine nawe tukaba turi kumwe, ntabwo ukenera nka kubona yagira ikibazo, tukamuba hafi, tukamuganiriza kugira ngo nyine ntazagire ibibazo nyuma yaho, sibyo? Ngiye mba mpari, urabona amamagaye Muhura. Njye ikintu cyose icyo cyari mba ndi imbere cyane. Ibaze shano kuri, bizaba byiza cyane twembi nitumuba hafi. Erega Linda. So rero nari ntegereje nganzanira akantu, ashobora kuba yayobye. Ese we, amakuru y'Amanyamerika? Mbese uri muri Amerika nende? Sha umva, ni Brazil kaye bakubwira ibyo njye biba byanandenze ari. Umva ameze. Shabaze ko uwo Breezy icyumweru maze hano sindamubona. Oya. Ni izina ry'Imana, mubeshye se sindamubona. Ngaha nawe noneho nyumvira ku gahinda Linda agendana, uretse kwitonda noneho mbwire mu mutima wiwe ukuntu bimeze. Ibyo ndamubwira nyine, kumuba hafi nicyo kintu cyonyine Linda aba akeneye, kuko ntabwo waca muri ibyo bibazo byose udafite abantu wanasado ndera hakubona. Aha sha ndumva ari birebire. Ibibazo byanjye nawe si ubundi. Yewe, ngiye no kugucika. Nari Ndi mbizi. kubona message, ngiye kugucika. Ino mvura nayigendamo, ndafata taxi ntashya buryo uzaca. Urasanga yigendere, nanjye reka nze ndebe ukuntu. Ariko nyine ubwo ejo niba ufite umwanya uzahamagare nk'ufite iki. Umunwa. Urabizi narawukoze, ndawufite w'indani. Nimunamerekeze mwicare neza, ubwo nawe Mbese wamuherekeza? Mukomeze. Bakuzanye. That a second thought. All I got was pain. I loved you with all the shattered pieces. Yo Risha, uri he? Umva, ka kabibi kavuye hano karimo karamanuka. Nabyo ntabwo kwitegura weza ukuntu umeze kose. Karimo karamanuka, uhita uzamuka wa muhanda uva home, uhita ugwa muri uwo muhanda wo hepfo. Zamuka uyiranje, nibwo kagisohoka urahita ukubitana nawe. Sawa, wowe nyine ukore geste kandi ugerageze ntamenye izina ryawe, ushake ibyo umubeshya. Sawa sawa. Basha ariya rero buriya ni kuriya yimerera ni agasazi, ni akana ke nyine. Buriya abashobora kuba agiye gusenga cyangwa se n'undi n'abandi n'izindi nshuti zacu aba agiye kureba mbese. Ariko nta n'ibindi bintu ajya ajyamo bibi birenze ko mwabwiye ngo arasenga, wenda tubwiye ngo avuye gusenga, ngo akubwire ngo avuye gusenga ajya hanze. Urimo urukundo wihanganira byose. Now I'm fighting depression, can't let it get the best of me, let it get the best of me. Now I'm fighting depression, can't let it get the best of me, can't let it get the best of me.